ni raporo yerekeranye n'uruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ni raporo yasabwe na guverinoma y'u Rwanda, ikaba yarayikoresheje abahanga n'abahanga mu by'amategeko batangiye gukora mu mwaka wa 2017. Uyu munsi nibwo rero batugejejeho raporo, inama y'abaminisitiri yateranye igezweho iyo raporo iranayakira. Muribuka kandi ko ari raporo ije ikurikira iyakozwe na komisiyo yindi n'itsinda ry'abashakashatsi cyane cyane biganjemo abashakashatsi mu by'amateka bashyizweho na guverinoma y'Ubufaransa. Nabo bakaba barasohoye raporo yabo mu minsi ishize ku itariki ya 9 z'uku kwezi, akaba ari bwo bayishyikirije nyakubahwa perezida wa repubulika nk'uko mwabikurikiranye. Aho rero nagira ngo mbabwire ndigikubita ko ntabwo raporo twakiriye uyu munsi ari raporo isubiza ya yindi ya mbere. Ni raporo zakozwe ku buryo butandukanye mu bihe bitandukanye nubwo zakurikiranaga ikibazo kimwe. Iyi raporo rero ikigaragaza cyane nuko leta y'Ubufaransa icyo gihe yagize bigaragaza ko hari uruhare yagize kuba yaratumye jenoside yakorewe abatutsi ishobora kuba, kandi byaragaragaraga ko byaragaragaye ko iyo jenoside ishobora kuba. Rero ibyo ngibyo nibyo raporo igaragaza. Amagambo arimo nayo ngayo ni ukuvuga ni jenoside byagaragaraga buri wese ko ishobora kuba, ariko ntabwo cyakozwe kugira ngo ye kuba. Niyo mpamvu iyo nyandiko raporo mu Kinyarwanda umuntu yavuga uko yitwa ni jenoside yagaragariraga buri wese n'uruhare rwa leta y'Ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Mu byo navuga rero muri makeya, izi raporo ziruzuzanya nubwo twari twarabivuze mbere. Ni raporo zuzuzanya, zifite ibyo zihuriyeho, zifite n'ibyo zitandukaniyeho. Ni raporo zakozwe zishingiye ku nyandiko zabashije kugaragara, ariko ni na raporo nk'iyi ngiyi twakiriye uyu munsi yakoreshejwe na guverinoma y'u Rwanda, yashingiye no ku buhamya bwagiye butangwa n'abantu batandukanye, na nyakubahwa perezida wa repubulika yatanze ubuhamya bikubiye muri iyo raporo. Icyo izo raporo zihuriyeho rero ni uko zombi zemeranya ko hari uruhare rugaragara rw'Ubufaransa mu mateka y'igihugu cyacu, by'umwihariko mu birebana na jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ariko bitandukanye bite? Ni ukuvuga iriya raporo ya mbere iravuga iti rwose hari uruhare rugaragara ndetse ruremereye. Iyi ni uyu munsi ikavuga iti uruhare ruragaragara kandi Ubufaransa bwatumye iriya jenoside ishoboka, nubwo byagaragaraga buri wese ko iriya jenoside yashoboraga kuba. Iki bitandukaniyeho nuko raporo ya Duclercq igarukira muri 1994, ko iraporo twakiriye uyu munsi ijyana nyuma ya 1994, igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, ikareba n'igice kirebana n'ibyakozwe na leta y'Ubufaransa nyuma y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, cyane cyane ibikorwa byari bigamije gusibanganya ibimenyetso by'urwo ruhare. Kimwe navuga ni nk'amagambo yagiye akoreshwa n'abayobozi batandukanye, ariko yatangiwe na perezida Mitterrand ubwe, ubwo yavugaga ati bakavuga za jenoside bazishyira mu bwinshi, batangira kugenda basa n'abumvikanisha ko hari indi jenoside yaba yarabaye atari jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ibyo nyine tugatekereza ko byatije n'umurindi
abahakana jenoside ndetse banayipfobya. Ikindi cya kabiri ni ibikorwa bitandukanye byagiye bikorwa bibangamira leta y'u Rwanda yari imaze kujyaho, ya leta yagiyeho nyuma ya jenoside. Muribuka nk'igikorwa cyakozwe cyo gukurikirana abayobozi bakuru b'ingabo benshi bageze ku 8. Igikorwa cyatangiwe n'umucamanza witwa Bruguiere, kikaba gerekaho ibyaha, imanza zigakururana. Ngira ngo mu minsi yashize nibwo byagaragaye ko ibyo yabaregaga nta shingiro bifite, ariko byatumye leta ihora yirukanka kuri ibyo bibazo. Bikaba ari ibintu byagiye bikorwa nabyita nko kuyobya uburari kugira ngo hatagira n'ubaza urwo ruhare rwa leta y'Ubufaransa. Ubundi rero ntabwo nabagira muri raporo yose, namwe muzayisomera. Ngira ngo aho tuvugira aha ngaha imaze kugera kuri website, kandi hazaba n'ibindi biganiro bitandukanye bigenda bisobanura ibice bigize iyo raporo ndetse n'imyanzuro yayo. Nababwira ko twakoranye n'abantu bize ibintu by'amategeko, b'inzobere mu by'amategeko b'Abanyamerika, bakoranye n'Abanyarwanda. Nubwo bwose rero yakozwe n'abize amategeko, ntabwo icyo yari igamije ari ukushaka ibyaha byajyanwa mu nkiko, ahubwo ni raporo yakozwe hagambiriye kureba inyandiko ziriho, gushaka ubuhamya yerekana ibyabaye mu buryo bw'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi 1994. Raporo y'Ubufaransa cyangwa se y'u Rwanda zakozwe mu bihe bitandukanye. U Rwanda rwari rwatangiye gukora kuri iriya raporo mbere, byatangiye mu mwaka wa 2017. Ntabwo rero ibyo abantu bashakaga kugeraho, uburyo bakoresheje byari bitandukanye. Nta nubwo ari ibintu twajyanirana, kuko ntabwo twabivuganye ngo tubabwire ngo tugiye gutangira aka kazi namwe muzagatangire igihe iki n'iki, murangize igihe iki n'iki. Ni amatsinda yakoraga ku buryo budafite aho buhuriye. Rero raporo ya Duclerc yashingiye ku nyandiko zari ibanga zageze aho zishyirwa ahagaragara na perezida w'Ubufaransa, nizo bakoresheje kugira ngo bakore raporo yabo. Raporo yakoreshejwe na guverinoma y'u Rwanda yashingiye ku nyandiko ziboneka hano n'ahandi zagiye zitangazwa, inashingira ku buhamya bw'abantu. Ni ibintu rero tudashobora kugereranya ngo byasohotse mbere bisohoka nyuma. Byakozwe mu gihe bitandukanye nubwo birangiye mu gihe kimwe, ariko ni amatsinda abiri yakoraga ashingiye ku bintu bitandukanye. Kwinangira kwa leta y'Ubufaransa, ngira ngo ibyo ni ibintu biri mu mateka, ariko uyu munsi icyo twashima ni uko Perezida Macron yagize ubutwari bwo kuvuga ati izi nyandiko zari amabanga, ariko ndetse kiragaragara, ndetse tuzihe abashakashatsi babashe kuzisuzuma batubwire icyo amateka avuga. N'uruhare rwa leta y'Ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994. Ubundi rero umuyobozi kuri uriya rwego ibyo akora byose abikora mu izina ry'igihugu, kugira ngo hazagire uvuga ngo ibingibi ni ibyo ku giti cye, ubundi ntabwo byashoboka. Ni ibyo yakoze byose yabikoze ari perezida w'Ubufaransa, ntabwo yabikoze ari umuntu ku giti cye. Ibi ntabwo navuga imyitwarire y'abashobora kuzamusimbura igihe iki n'iki, cyangwa ibizaba mu mateka iri imbere mu myaka 10, ariko ibyo yakoze byose yabikoze nk'umuyobozi, nka perezida w'igihugu cy'Ubufaransa, gutekereza ko hazagira uwisubiraho akabivuga ukundi. Ibyo ngibyo ntabwo byahanagura ko ari guverinoma y'Ubufaransa yakoresheje iriya raporo, ndetse yanashyizeho iriya komisiyo ikanakira raporo yayo. J'avais dit dans mon introduction que je n'avais pas l'intention de reprendre ce que j'avais donné comme introduction en Kinyarwanda, mais que j'allais certainement y revenir à travers les questions qui allaient être posées.
Mais en quelques mots, j'ai informé les journalistes ici que aujourd'hui, le gouvernement rwandais avait reçu le rapport qu'il avait commandité dès 2017, qu'il avait commandité à un cabinet d'avocats américains qui ont travaillé avec des avocats rwandais sur le rôle de la France dans le génocide contre les Tutsis de 1994. Que ce rapport avait été remis au gouvernement aujourd'hui et que c'était un rapport qui a des convergences avec le rapport de la commission du CRER qui a été remis au président de la République le 9 avril, mais qui avait aussi des différences. Et ces différences sont notamment basées sur d'abord les termes de référence qui avaient été donnés aux deux commissions à des moments différents. Et ces différences qui sont basées sur les documents, les archives qui ont été consultés, sur la période découverte, parce que la commission qui a travaillé pour le gouvernement rwandais a couvert, disons, la période, même la période après le génocide, ce que la commission de CRER n'a pas fait. Évidemment, la commission qui a travaillé pour le gouvernement rwandais est composée surtout de juristes, tandis que la commission du CRER est composée essentiellement d'historiens. Et donc, la terminologie, l'approche peut être différente. Mais l'essentiel que les deux commissions aboutissent à une conclusion commune que la France a des responsabilités. D'un côté, c'est des responsabilités lourdes et accablantes. De notre côté, c'est que la France a permis un génocide qui était prévisible d'avoir lieu et qui a donc des responsabilités évidentes. Voilà, en quelques mots, c'est ça que j'ai dit. Bon, j'ai déjà commencé la comparaison. C'est d'abord la période qui est couverte. Et la commission du CRER a utilisé les archives, a exploité les archives qui avaient été rendues publiques par le président Macron. La commission qui a travaillé pour le gouvernement rwandais a exploité des archives qui étaient disponibles ici et d'autres publications qui avaient été faites avant, mais elle a aussi recueilli des témoignages de certains acteurs de l'époque, dont le président de la République du Rwanda. Il a fait un témoignage qui est repris dans le rapport que le gouvernement rwandais a reçu aujourd'hui. Et encore une fois, il y a des périodes, des approches, surtout, et cela est dû surtout à, disons, aux professions différentes de ceux qui ont confectionné ces deux rapports. Et il y a la question qui a été posée sur la complicité. Le rapport du CRER dit qu'il n'y a pas de complicité en se basant sur une certaine définition et en se basant sur les archives qui ont été exploitées. Le rapport qui a été reçu aujourd'hui par le gouvernement du Rwanda ne parle pas de complicité de la France. Si on entend par là le fait que la France, le gouvernement français, n'a pas participé à la planification du génocide avec le gouvernement rwandais de l'époque. De même, il n'y a pas de preuves à travers les documents, les archives qui sont disponibles, les témoignages recueillis. Il n'y a pas de preuve d'une participation directe des représentants de la France à la commission du génocide. Je parle représentants, j'entends surtout les militaires et les officiers qui étaient ici pendant cette période. Voilà, encore une fois, le rapport qui a été commandité par le gouvernement du Rwanda, même si la commission était composée de juristes, c'était une commission qui était censée surtout faire un rapport sur les faits historiques. Ce n'est pas une commission qui était censée
surtout est très orienté vers les poursuites judiciaires. Donc c'est pour cette raison qu'il n'y a pas de poursuite qui soit recommandée par ce rapport, ce qui est différent du rapport Mucyo. Et encore une fois, ce rapport a visé surtout les responsabilités des responsables politiques de l'époque et ne s'est pas investi dans la recherche des responsabilités des individus qui étaient ici, surtout les militaires qui agissaient sous les ordres des décideurs politiques qui étaient en France. C'est pour cette raison qu'il n'y a pas d'individus qui sont cités et pour lesquels seraient recommandées des poursuites judiciaires. Donc c'est d'abord une question de méthodologie, l'objectif qui était visé, mais voilà, c'est dans ce sens qu'on dit que la complicité n'a pas été conclue par la commission que le gouvernement rwandais avait mise en place. ngira ngo kuri ibi bibazo birebana no gukurikirana mu butabera cyangwa ibindi, ndagira ngo nibutse ikintu kimwe kandi gikomeye. Izi raporo zisohotse uyu munsi zishingiye ku nyandiko zagaragaye, hakaba hari n'ubuhamya bwagiye butangwa n'abantu batandukanye. Tuzi neza ko hari inyandiko zindi zitarashyirwa ahagaragara, igihe kizagera wenda zishyirwa ahagaragara. Ni ukuvuga izi raporo zasohotse, ariko ntabwo tuvuga ngo gucukumbura amateka y'uruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ngo birangiye kuri izi raporo. Izi raporo hashobora kuzaza izindi, kandi nk'uko nabivugaga hari ibyo tutarabona. Hari inyandiko zikiri ibanga, zikiri mu Bufaransa, hari inyandiko ziri mu rukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda, rwa Arusha, ICTR. Hari inyandiko zishobora kuba ziri mu miryango mpuzamahanga ndetse no mu zindi bihugu byabanaga n'u Rwanda icyo gihe. Ibyo byose biracyahari, ntabwo ikibazo cyavuye inyuma ngo tuvuge ngo byarangiye nta kindi kizongera kubazwa, kuko hari n'izo nyandiko zirashyira ahagaragara. Nizimara kuboneka rero hashobora kuzaboneka izindi raporo zikaba zakwerekana ndetse n'ibindi bitagaragara muri izi raporo. Byumvikane rero ko ibi ngibi byose tuvuga ari ibishingiye kuri izi raporo, nazo zishingiye ku makuru yagaragaye binyuze muri izo nyandiko ndetse no ku buhamya bwagiye butangwa. Ntabwo rero tuvuga ngo byafunzwe byarangiye nta kindi kizongera gukorwa kuri iki kibazo. Ngira ngo ibyo bigomba kumvikanisha ko ejo n'ejo bundi hashobora kuboneka indi raporo. Yemwe n'izi raporo tuvuga hari abazisuzumye, hari abandi bashakashatsi bashobora kuza bakazifata, bagafata n'inyandiko bashingiyeho bakazisuzuma bakagira ukundi babibona, bikaba byagira n'izindi ngaruka. Ibyo rero ngira ngo byumvikane neza ku bakomeza kubaza ibyo bibazo, bibwira ko ngo nimwibwire ngo ibibazo ubu ngubu turabirangije, ntawe uzongera kugira icyo abaza Ubufaransa, ntawe uzongera kugira icyo avuga ku ruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Oya, raporo zishingiye ku nyandiko zagaragajwe, zishingiye ku buhamya, zishingiye ndetse no ku byo komisiyo zagiyeho zashoboye gukora. Abandi bashakashatsi bashobora gukora ukundi, bakongera bakasubira no muri za nyandiko, bashobora no kubonamo bimwe wenda izi komisiyo zitandukanye zitahaye uburemere nk'uko byari bikwiye, cyangwa se inyandiko iyi yaba yarabacitse cyangwa se batashatse gutindaho. Ibyo ngira ngo bigomba kumvikana. Nanone rero kubirebana n'umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa, turibwira ko kuba perezida w'Ubufaransa yarageze igihe we ubwe akavuga ati izi nyandiko ngiye kuzishyira ahagaragara kandi ishyiraho na komisiyo izisuzume itubwire ikirimo n'uruhare Ubufaransa bushobora kuba bwaragize mu mateka y'u Rwanda, by'umwihariko kuri na jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ni ubutwari bukomeye kuko bije nyuma y'imyaka 27 byose bisabwa tubaza amateka, inyandiko zagizwe ibanga ziri mu Bufaransa n'ibindi. Ni ubutwari rero bukomeye, kandi turibwira ko iyo amateka tugeze nibura ibyo tubasha kumvikanaho ku mateka y'ibihugu byacu byombi, biba ari umusingi ukomeye umubano ushobora no kubakiraho.
niba urabona kuvuga ati ibi ngibi twarabibonye turabyumvikanaho, noneho no kuganira bishobora gukomeza, ndetse no gukomeza ubundi bushakashatsi bushobora kwerekana n'ibindi nabwo bwabona aho buhera. Ntabwo rero izi raporo zagiyeho gusa ngo umubano hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa ugende neza, ahubwo no kuvuga byabayeho u Rwanda rwakoze ku ruhande rwarwo, Ubufaransa bukora ku ruhande rwarwo, tugira raporo zisohoka zifite ibyo zihuriyeho, zifite n'ibyo zinyuranyijeho. Ariko nibura ibyo ngibyo duhuriraho tukabyumva kimwe, bishobora gufasha no kubaka umubano noneho ushingiye ku kuri guturuka mu mateka yacu. Ibyo ngibyo niko bigomba kumvikana, ariko ntabwo ari ibintu byakozwe gusa ngo hanyuma twashoboraga no kubana tutakoze izi raporo zitabayeho. Kandi n'ubundi umubano ushobora gutera imbere, ariko n'ubundi hari wari uriho ushobora kongerwa, ariko n'ubundi hari wari uriho. Ntabwo izi raporo arizo zifite umusanzu ukomeye watanzwe wakubakirwaho kugira ngo umubano utere imbere, ariko washoboraga no kubaho izi raporo zitabayeho. Amateka rero kuyumva kimwe, kumenya ibyabaye, uruhare rwa buri wese, ngira ngo ni ikintu gikomeye gishobora gutuma umubano wubakwa noneho ku buryo burambye. Kuki jenoside idakurikiranwa? Jenoside ntabwo ni icyaha kidasaza, ariko nongere mbisubiremo, ntidushake ko gukurikirana jenoside, ibyaha bya jenoside bitangirwa uruhushya n'izi raporo. N'ubundi birakurikiranwa, hari ababikurikiranwaho, ndetse hari n'abari mu Bufaransa mwarabyumvise batangiye kugenda bafatwa. Akaba ari kimwe mu by'ukuri tutanategereje mu bizava muri izi raporo, niba leta y'Ubufaransa yemera uruhare yagize mu mateka y'iki gihugu, yagize muri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Hakaba hari abantu bahunze kandi bagize uruhare muri jenoside, bamwe muri bo bakaba bari mu Bufaransa. Birumvikana ko kimwe cyari gikwiye kuva muri izi raporo, nuko n'Ubufaransa bwagira uruhare mu gukurikirana abo bantu, bakagizwa imbere y'ubutabera. Ibyo ni ibintu byumvikana, nabyo byaratangiye. Hari na komisiyo iherutse inanga kuza kureba abo bantu batandukanye bari mu Bufaransa u Rwanda rurega ibyaha bya jenoside. Icyaha cya jenoside rero kuko ntabwo gisaza, kandi hari ibyakozwe, hari n'ibizakomeza gukorwa, ndetse n'izi raporo ngira ngo zishobora kugira ibyo bifasha muri ibyo. Hari ikibazo cya Katy Press, sinzi niba nacyumvise neza. Hashize imyaka 15 raporo Umucyo irangiye. Birumvikana ko ibihe zakorewemo ntabwo ari bimwe, kandi archive abatangabuhamya bifashishijwe muri raporo Umucyo abakiriho, kuko hari bamwe na bamwe batakiriho bitabye Imana. Aba nanone bashoboye kuganira n'iri tsinda ry'abanyamategeko bakoze iyi raporo. Ikindi nuko raporo Umucyo ahanini akazi kayo yagakoreye hano mu Rwanda imbere mu gihugu, cyane cyane mu bice byarimo zone turquoise no mu bijyagiye biberamo intambara. Naho iyi raporo yo ni mpuzamahanga kurusha raporo Umucyo, nubwo hari abanyamahanga komisiyo Umucyo yabajije, ariko iyi raporo yakozwe ni kabineti yagiye ahantu henshi mu mahanga. Minisitiri yabivuze, ikoresha inyandiko komisiyo Umucyo itashoboye kubona, zaba inyandiko z'umuryango w'abibumbye, inyandiko z'imiryango mpuzamahanga itari ya leta, ama-ONG, yewe n'inyandiko z'abadiplomate, kuko hari abadiplomate bari bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda, hari abadiplomate bakoraga mu muryango w'abibumbye bafite inyandiko zabo za experience y'akazi kabo bakoraga. Iyi kabine yagerageje gushaka abo bose, mwumve ko yagize mbega navuga urubuga rw'icukumbura runini rwagutse cyane kurusha urwa raporo Umucyo, ari nabyo biyiha
navuga biyiha kuba yarakoze ubushakashatsi bwagutse bugera kure kurushaho komisiyo y'umucyo yageze. Ariko ikindi nasoreza aho hangaha ni ukuvuga ko izi raporo, yaba raporo du CRER, yaba raporo yahawe guverinoma y'u Rwanda, zose nta nimwe iza ivuga ko ibyo komisiyo y'umucyo yakoze atari byo. Zirabyemera, baruzuzanya nk'uko maze kubisobanura. Hari ikindi rero baje uvuga uti iyi raporo izafasha ite komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside mu nshingano ifite. Navuga nk'ibisubizo bibiri. Icya mbere ni uko ni raporo ije ishimangira yuzuza ibimenyetso by'ukuri bitari bisanzwe bizwi. Mbese navuga ko uruhare rw'Ubufaransa mu Rwanda muri jenoside yakorewe Abatutsi hari byinshi bizwi byakozwe na za komisiyo zitandukanye, yewe na komisiyo yabanje mu Bufaransa yitwa komisiyo Kiresi, ndetse n'abashakashatsi, abanyamakuru n'abandi. Iyi raporo yo ije ifite ibindi yuzuzaho nk'uko nababwiye bitewe na source bagezeho. Rero bizadufasha mu kugira amateka ya jenoside agenda agira ibimenyetso byuzuza bigaragaza uburyo jenoside yateguwe n'uko yashyize mu bikorwa mu buryo bwa memoire bwo kubika amateka. Kandi ibyo CNLG bifite mu nshingano kubungabunga amateka ya jenoside. Ibimenyetso komisiyo igezeho biriyongera ku bindi bisanzwe bihari. Icya kabiri ni uko iyi raporo ije izadufasha mu buryo bukomeye mu bijyanye no kurwanya ipfobya n'ihakana rya jenoside yakorewe Abatutsi. Muzi ko bamwe mu bagize udutsiko dupfobya jenoside yakorewe Abatutsi bajyaga bafata ya raporo ya Bruguière bagakomeza kuyishingiraho, bavuga ko ifite ishingiro, ngo hari ibimenyetso ifite, yakoze manda zo gufata bamwe mu bayobozi bakuru b'u Rwanda. Uretse ko n'ubwo ubucamanza bw'Ubufaransa bwari bwaramaze gutesha agaciro iyi raporo ya Bruguière, ariko n'iri tsinda ry'abanyamategeko rishimangira ibyo Ubufaransa bwari bwaremeje, berekana ko raporo ya Bruguière ari ibinyoma, ko yari ishingiye ku mpamvu za politiki z'icyo gihe z'abategetsi bamwe b'Ubufaransa bifuzaga guhanagura byerekana uruhare rwabo mu byemezo byagiye bifatwa mu gushyigikira leta yakoze jenoside. Ibyo rero murumva ko hari ikintu gikomeye cyo guca intege, cyo kwerekana ko abapfobya jenoside yakorewe Abatutsi hari ibimenyetso bashingiraho bidafite ishingiro n'ireme. Ibyo rero bikaba bizatworohereza. Leta y'Ubufaransa yari iriho, leta ya Mitterrand yari ishyigikiye rwose ku buryo bugaragara, leta ya Habyarimana mu buryo bwa politiki, mu buryo bw'ububanyi n'amahanga barabanaga rwose. Leta y'Ubufaransa yavugiraga leta y'u Rwanda yariho icyo gihe, baragenderanaga, babakiri mu bihe bitandukanye. Hari n'ubutwererane navuga busanzwe, ariko by'umwihariko hari n'inkunga ya gisirikare. Hari inkunga ya gisirikare, muzi mu Kwakira 1990 leta y'Ubufaransa yihutiye kohereza ingabo mu Rwanda kugira ngo zifashe leta y'u Rwanda guhangana n'inkotanyi. Ibi ngibyo ni ibintu byabaye ku mugaragaro, bagiye ku rugamba, batanze ibikoresho, amasasu. Iki ni ibintu bizwi kuva muri 1990 kugeza hari igihe cyageze amasezerano yarushangira ngo maze gushyiraho umukono, bavuga ko bahava, ariko nta nubwo yize bahava. Iteka ryose yagiye yasigara abantu, wenda ntiyasigara ingabo nyinshi zigaragara, ariko ubutwererane mu rwego rwa gisirikare bwarakomezaga buri gihe. Hari n'abajyanama bagumye ahangaha kugeza n'igihe cya jenoside. Ubwo rero ni uburyo bugaragazwa n'izi raporo, harimo ibijyanye n'iyo nkunga mu buryo butandukanye. Kandi na mbere y'izi raporo ngira ngo iyo nkunga yo ntabwo yigeze iba ikintu cyihishe ku buryo tugiye kwivumbura ahangaha muri raporo. Icyo tubona muri izi raporo ni izo nyandiko, ni ibyo bimenyetso bigaragara byegeranyijwe, bishyirwa hamwe, bishyirwa mu nyandiko imwe, ku buryo byorohereza n'usoma
kugira ngo bibonere hamwe byose atari kugenda utoratora kamwe hirya no hino. Ariko iyo nkunga yagaragaye kuri ubwo buryo, mu buryo bwa politike, mu buryo bw'ububanyi n'amahanga, mu butwererane ndetse no mu buryo bw'umwihariko mu nkunga ya gisirikare. Wabajije amazina y'abagize uruhare muri iyi raporo. Amazina yo nayabaha. Hari abahanga mu by'amategeko b'abanyamerika, umwe yitwa Joshua Levy, undi yitwa Darren Firestone, undi yitwa Margaret Whitney. Abo ni abanyamerika ariko bakoranye n'abanyarwanda. Hari ikigo cyitwa Celta Law kiyobowe na Madame Florida Kabasinga. Hari icyitwa MRB Attorneys cyari gihagarariwe n'uwitwa Remy Munyaneza. Hakaba na Trust Law Chambers, ni ikigo cyari gihagarariwe n'uwitwa Moise Nkundabarashi. Ayo niyo mazina y'abakoze kuri raporo leta y'u Rwanda yakiriye uyu munsi. Ku kibazo kindi cyaba Védrine Baradire, nta kintu cyadutunguye kirimo ko abari bahari bari bagize bamwe mu bahatari ibyemezo muri kiriya gihe. Ntabwo bitangaje ko batangira kwisobanura ndetse no guhakana ibivugwa. Ntabwo ari ikintu gitangaje no kwisobanura no kuvuga ibintu byiza bakoze Arusha n'ibiki byose. Ibyo ngibyo ntabwo bitangaje. Ariko nanone ntiturebe bariya gusa, hari n'abandi bateye n'indi ntambwe yo kuvuga bati ibi ngibi biradufashije, iyi raporo igiye ahagaragara iradufashije, ndetse ukabona ko bashima n'iki gikorwa cyiza. Kandi nabo mu gihe cyashize wumvaga ko bari inyuma mu myumvire. Ariko niba barakurikiye Védrine na Baradire, ngira ngo bakurikiye na RGP, ibyo yanditse bijya muri ibyo ngibyo, muri icyo cyiciro cyabo navugaga nyuma. Ariko n'abariya bose bisobanura, ngira ngo rimwe na rimwe ni byiza ko bisobanura, ko bahakana. Muri uko guhakana hari n'ibindi batugaragariza. Icyo ushaka kuvuga, niba mwarakurikiye Baradire, yavuze kuri Turquoise, avuga ko ari we wagize uruhare mu kugira ngo iriya mission ye kuza ije guhangana n'inkotanyi, ahubwo ize ari mission bita humanitarian, ije gutabara bari bamerewe nabi muri icyo gihe. Nibura ubwo ngubwo yanatubwiye ko mbere mu mpaka bajyaga harimo n'icyo gitekerezo cyo kuza guhagarika inkotanyi, kandi yari minisitiri w'intebe. Ngira ngo kuba yaravuze ko byanabayeho, nabyo yatanze umusanzu mu kumva amateka y'icyo gihe, nubwo yaba yarabivuze atabishaka. Ariko muri ko kwisobanura byari hari icyo bigenda bifasha. Nabyo bizakoreshwa buriya n'abashakashatsi bazakurikiraho. Ariko nta gitangaza kirimo ko babona ko bari bafite uruhare muri ayo mateka avugwa, nubwo nta wavuze ngo bakurikirane n'iki. Ariko nta gitangaza cy'uko bamwe bavuga batereka ntabwo ari byo, twagize uruhare ahubwo rwiza cyane. Ariko amateka ni amateka nyine, arahari, yaranditse, kandi yanditse ashingiye ku bimenyetso bitandukanye. Na biriya bavuga uyu munsi nabyo bijya mu mateka, kandi igihe nikigera bizakoreshwa. Oui, les deux rapports, le rapport de la commission du CLER et le rapport que le gouvernement du Rwanda, qui a été remis au gouvernement du Rwanda aujourd'hui, ont des points de convergence. Et nous pensons qu'effectivement, ils constituent une base pour une nouvelle page dans les relations entre la France et le Rwanda. Mais nous pensons que le président de la République française, le président Emmanuel Macron, qui a eu le courage d'ouvrir les archives aux chercheurs, et les chercheurs ont pu produire ce rapport qui a reconnu des responsabilités lourdes et accablantes de la France dans le génocide qui a été commis
contre le Tutsi en 1994. Nous pensons qu'il saura faire un usage utile du rapport qui est sorti de cette recherche. Et pour nous, nous pensons que déjà ces convergences-là constituent une base solide pour une nouvelle page dans les relations entre la France et le Rwanda. Et nous comptons sur son courage politique, nous comptons sur cette volonté pour aller de l'avant en se basant sur notre histoire. Et donc, c'est comme ça que nous voyons les choses. En tout cas, le Rwanda, en ce qui le concerne, le Rwanda est disposé à écrire cette nouvelle page. Bizafasha gute CNLG nka komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside? Ni bibiri. Icya mbere nari nakivuzeho, kubwo ni bibiri muri byinshi bishoboka. Ariko icya mbere bizafashaho mu nshingano za CNLG ni kurwanya icyitwa umuco wo kudahana. Kuko kimwe mu byo iyi raporo ishimangira ni muyisoma muzabibona, yemeza ko jenoside yateguwe kandi ishyirwa mu bikorwa n'agatsiko k'abari ku butegetsi hagati ya 1990 na 1994. Yego Ubufaransa bwagiye bubafasha, ariko abayiteguye n'Abanyarwanda ni nabo bayishyize mu bikorwa. Bivuze iki? Bivuze ko iyo raporo bikomerezaho ikanashimangira ko na bamwe mu bakoze jenoside yakorewe Abatutsi hari abahungiye mu Bufaransa banafashijwe n'Ubufaransa, bakanavugamo Madamu Kanziga, umugore wa Habyarimana. Iyo raporo nk'iyi rero ije ishimangira ibyo bimenyetso, ikikurikira kuko Kanziga afite impapuro n'ubundi yashyiriweho, yashinjwaga n'Ubushinjacyaha bw'u Rwanda. Ubwo CNLG nko mu nshingano zayo ni ugukora ibishoboka kugira ngo abavugwa kuba barakoze jenoside bagahunga babikurikiranwe, babibazwe mu butabera hashingiwe ku bimenyetso bihari. Ariko hano hari n'icyo dushima na minisitiri yavuze, hari iyo tubona hari ibintu tubona byagiye bishyirwa mu bikorwa binahinduka mu myaka yashize. Ubu mu Bufaransa bashyizeho urugereko rwihariye mu nkiko no mu bushinjacyaha bushinzwe gukurikirana ibyaha byibasiye inyokomuntu na jenoside. Ni ukuvuga ko urwo rugereko nirwo rukora amaperereza kuri dosiye nk'izi ngizi zivugwa. Ubwo rero igikurikira ni ugukorana n'urwo rugereko rushinzwe gukurikirana ibyaha kugira ngo n'ibimenyetso byatanzwe na raporo nk'iyi noneho byifashishwe mu rukiko ku bantu n'ubundi bari baratangiwe ibirego, cyangwa ku bandi batatangiye ibirego b'Abanyarwanda bisubiremo kuko nibo bakoze jenoside, bashobore gukurikirana. Ngira ngo umwana abonye no mu iminsi yuko hari ibikorwa bigenda biganisha kuri icyo kintu cyo kurwanya kudahana. Mu iki cyumweru kirangiye hari uwahoze ari umupadiri ku Kibuye muri paruwasi ya Mubuga witwa Marcel Hitayezu, wari umaze igihe bisabwa ko dosiye ikurikiranwa, ubu yarafashwe. Ngira ngo umwana umvise ko n'umukobwa wa Kabuga, umugore wa Ngirabatwara Augustine, nawe wasabaga guhabwa ubwenegihugu mu Bufaransa. Icyemezo cyafashwe n'urukiko rukuru, ni narwo rwa nyuma rushinzwe ibyemezo bya leta byo kutamuha ubwo bwenegihugu hashingiwe n'ubundi ku byaha byagaragaye bishingiye kuri bamwe mu bantu b'umuryango we, wenda nawe ashobora kuba afitemo uruhare. Birerekana rero ko raporo nk'izi icyo zifasha inzego zitandukanye ni kureba ibyashyirwa mu bikorwa hashingiwe ku nshingano za buri rwego. Hano ndavuga nko ku nshingano za komisiyo ishinzwe kurwanya jenoside, hambere bihera ni ukurwanya umuco wo kudahana, maze kubivugaho. Ariko n'ikindi nta kivuze kireba no kurwanya ipfobya n'ihakana rya jenoside yakorewe Abatutsi, kuko abapfobya bagoreka amateka y'ukuri uko kwagenze. Iyo rero haje raporo nk'izi ziza zigaragaza ibimenyetso by'ukuri kw'amateka, byorohera cyane urwego rushinzwe kurwanya ipfobya n'ihakana rya jenoside yakorewe Abatutsi, kuko nyine ibyo bimenyetso bishingirwaho mu kwerekana ibinyoma biba bikwizwa n'utwo dutsiko kubera inyungu zitandukanye.
hambere h'isi politiki n'imiyoborere J'aime souvent dire les vérités et pour moi toute vérité est bonne à dire. intambara Le z'urudaca feu nucléaire est déchaîné contre les hommes. Une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi diamètres. ubwamamare no kurindimuka kw'ingoma impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere h'isi. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Ni ibiganiro mutegurirwa na Tuyishime Jado Office.